Buri kanyangingo kose kagize umubiri wacu gakeneye proteine. Twibuke yuko kugira ngo umuntu abashe kugira bwa buzima buzira umuze, niba ari mu mubyibuho ukabije awuvemo, niba ashaka guta ibiro abite, niba ashaka umukwari agumukwari, bisaba yuko umuntu areba n'ingano y'ibyo yinjiza, ukareba amakarori wemerewe ku munsi niba utayarengeje, kuko tuzi yuko iyo yarengeje umubiri uhita uzigama, kandi turabizi ko kuzigama k'umubiri ari mu binure, kandi ibinure nibyo dushaka kugabanya. Ari iby'ingenzi umubiri wacu ukeneye kugira ngo ubashe kwiyubaka, kugira ngo umuntu abashe gukura, kugira ngo umuntu abashe kwisazura, kugira ngo umubiri ubashe gusana ibyangiritse, kugira ngo imisemburo ibashe gukora neza. Nagira ngo usabe nkwinginge nyaboneka, niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo iyi channel yacu ikure, tube umuryango mugari, twese tujye dusangira amakuru. Usangize bagenzi bawe batandukanye, usharinge hirya no hino kugira ngo inkuru nziza igere kuri benshi. Ikaze. Twabonye ko kugira ngo umuntu abashe kugira ubuzima buzira umuze binyura mu mirire iboneye ndetse no kunyeganyeza umubiri. Twabonye kandi yuko imirire iboneye inyura mu ndyo yuzuye irimo ibitera imbaraga, ibihinda indwara n'ibyubaka umubiri. Uyu munsi tugiye kuganira rero ku byubaka umubiri. Ibyubaka umubiri cyangwa se proteine ni intungamubiri umubiri wacu ukeneye kugira ngo ubashe kwiyubaka. Buri kanyangingo kose kagize umubiri wacu gakeneye proteine. Guhera ku mutima, ukajya ku nzara, ukajya ku maso, ukajya ku musatsi, hose hakenewe proteine. Nta gice na kimwe cy'umubiri wacu gishobora kubaho kidafite proteine, kubera yuko nk'uko izina ryabyo ribivuga ni icyubaka umubiri, ni icy'umubiri ushingiyeho rero wubakwa. Izi proteine dushobora kuzibona tuzikuye mu byo kurya bitandukanye, ari ibikomoka ku matungo cyangwa se ibikomoka ku bimera. Proteine ubundi igizwe n'ibyitwa acide amine 20, ariko muri zo hari acide amine 8 umubiri udashobora kwikorera, izo bita les acides amine essentiels. Bisaba rero yuko umubiri ubivana mu mafunguro, ari nabyo dukwiye kwitaho no kwitwararika mu kuboneza imirire kugira ngo tubashe kwinjiza za acide amine 8 umubiri ukeneye kandi udashobora kwikorera. Izi acide amine rero zifasha mu gutuma umubiri wacu ukora neza, dukwiye kuzitwararika tukazitaho. Akenshi iyo umuntu avuze ibyubaka umubiri cyangwa se proteine, twese tutatwumva inyama, ni nabyo inyama, amagi, amafi, amata, ariko kandi ibi bintu byagiye bishyirwa mu majwi kenshi ko bishobora kuba bitera ibibazo bitandukanye, bikaba intandaro yo kuba hari abantu benshi babitinya. Usibye ko binahenze, usibye kuba bihenze nyine abantu ntibabashe kubigeraho kubera yuko bihenze, ariko hari n'abantu benshi batinya kubifata kubera yuko bavuga ngo inyama zitera indwara, zitera gute, zitera kanseri, zitera ibintu bitandukanye. Hari amakuru agenda akwirakwizwa hirya no hino, abantu bayatanga baba bafite inyungu zitandukanye. Nkuko nababwiye, ibijyanye n'imirire ni nk'iyobokamana, birimo imyemerere itandukanye cyane. Hari abantu bemera yuko umuntu akwiye kurya byose, ari indya byose, wenda umuntu akiyitiramo bitewe n'ubushobozi, bitewe n'ibimuryoheye, bitewe, ariko harabemera yuko nta kintu umuntu abujijwe kurya. Ariko hari n'abandi bemera yuko umuntu akwiye kurya gusa ibikomoka ku bimera, ariko ibikomoka ku matungo adakwiye kubifata. Harimo ababiterwa n'imyemerere y'iyobokamana, ariko hari n'ababiterwa n'imyemerere yo gukunda ibidukikije. Abo bose njye icyo nabemereye, amakuru yose mfite nzajya nyabagezaho, hanyuma mwebwe mu kuyashyira mu bikorwa mwiyungururire. Mwibuka yuko ntari umuganga, ntari inzobere mu mirire, ntari umujyanama w'ubuzima, ahubwo ndi umuntu ugira amatsiko cyane, wakoze ubushakashatsi hirya no hino, hanyuma nkabasangiza ibyo nagiye nkora hirya no hino. Mwibutsa yuko mbere yo gushyira mu bikorwa ibyo wumvishe kuri iyi channel, ukwiye kubanza kubaza muganga wabyigiye, wemewe na leta, kuko niwe wenyine ufite ubushobozi bwo kugusobanurira, kukubwira ibyo wakora neza bijyanye nawe. Kuko nko mubizi twese turatandukanye, imibiri yacu yatandukanye, ushobora kuba ufite uburwayi, ushobora kuba n'umubiri wawe udakorana n'icyo kintu,
wagikura ahangaha kuri icano ukagikoresha utabajije muganga kikaguteza ibibazo. Niyo mpamvu rero buri gihe nkwibutsa ko ubumenyi ukuye hano ni amakuru, ariko mbere yo kuyashyira mu bikorwa nyaboneka baza muganga kubwire niba koko bijyanye nawe. Tugarutse rero ku byo twavugaga bijyanye n'ibikomoka ku matungo, akenshi usanga abantu babitinya kubera yuko babihuza n'indwara nyinshi zitandukanye, bakanabihuza n'umubyibuho ukabije. Ariko nyamara buriya kudafata ibyubaka umubiri bihagije bishobora kuba intandaro yo kuguteza ikibazo cy'umubyibuho ukabije, kubera yuko iyo imikaya yawe igabanutse mu mubiri, umubiri wawe ntabwo ukoresha amashanyarazi menshi ya metabolisme, hanyuma noneho amakarori cyangwa se ibyo winjije ibyinshi ukabibika. Ikindi, imikaya ntabwo ari cyo kintu umubiri ukunda cyane cyangwa se wakishimira kugumana cyane, kubera yuko imikaya itwara umubiri imbaraga nyinshi kugira ngo ubashe kuzikoresha. Rero iyo umubiri ubonye utarimo gukoresha ya mikaya muscles, iyo umubiri ubonye utari gukoresha imikaya, uhitamo kuyikuramo noneho ukizigamira ibinure, kuko twabonye yuko ibinure ni compte épargne y'umubiri, niho uzigama by'igihe kirekire, niho uteganyiriza iminsi mibi. Aho kugira ngo rero ukomeze ubike ibintu biri bukonsome uyu munsi kandi utazi niba ejo uzarya, uhitamo kubirekura. Ibyo bita fonte musculaire. Ibi ngibi akenshi biba ku bantu badafata amafunguro ahagije, ariko kandi noneho bikaba no ku bantu batanyeganyega nk'uko bikwiye, kuko umubiri umukaya utawukeneye urawugabanya kuko uwutwara amashanyarazi. Ariko kandi iyo fonte musculaire nayo ikaba ku bantu badafata ibyubaka umubiri bihagije umubiri ukeneye. Kudafata ibyubaka umubiri bihagije umubiri ukeneye ntabwo bitera iyo fonte musculaire gusa, ahubwo biteza n'ibindi bibazo, kuko imisemburo yacu kugira ngo ikore neza, les hormones, bishingiye ku kuba hari proteine runaka iyo misemburo ikeneye kugira ngo ikore neza. Kutabifata rero bishobora kutuviramo intandaro yo kugira dérèglement hormonal, ni ugutuma imisemburo yacu idakora nk'uko bikwiye, kandi ni ibintu bibi cyane bishobora kuduteza indwara nyinshi zikomeye, zishobora no kuvamo indwara zidakira, cyangwa se bishobora no kuduteza n'ibindi bibazo, bishobora no kuzanamo n'iby'ubugumba n'ibindi bitewe n'uwo musemburo uwariwo. Ntabwo ari byo turimo kuganira hano. Ubwo rero navugaga ko abantu benshi batinya gufata ibikomoka ku matungo kubera ko abantu benshi babihuza n'indwara zitandukanye, ariko kandi ayo makuru agashimangirwa n'abantu bafite imyemerere ibasaba kutarya ibikomoka ku matungo. Birumvikana bagomba gushaka abayoboke, mu gushaka abayoboke rero bagomba gushyira imbaraga cyane muri ibyo kugira ngo nabo babone abayoboke. Ngewe rero ntabwo ndi gushaka abayoboke, ngenda baha amakuru, uzahitamo wowe bitewe n'icyo ushaka. Niyo mpamvu byose ngomba kubibabwira. Nongera kwibutsa yuko ku bijyanye n'imirire, buriya ikintu kibi ni ukurenza urugero, ariko ibyo umubiri ukeneye iyo ubihaye ku kigero gikwiye nta kibazo ushobora kugira. Niba bikomoka ku matungo rero nabyo ubifashe ku kigero gikwiye nta kibazo ushobora kugira. Impamvu rero ndimo gukomeza kuvuga ibikomoka ku matungo ni uko za acide amine 8 navuze umubiri ukeneye gukura muri proteine udashobora kwikorera, ibikomoka ku matungo nibyo bizifite zose. Ikindi, umubiri ushobora kuzigogora neza, ibyo bita biodisponibilité. Ushobora kugogora neza izo proteine zikomoka ku matungo na za acide zose ukeneye ukazikuramo, gusumba uko wagogora ibikomoka ku bimera nubwo nabyo ubigogora. Ahangaha nakubwira yuko mu byaremwe n'Imana byose kugeza ubu, igi nicyo cyaremwe cyangwa se nicyo gikomoka ku matungo gifite proteine nziza gusumba ibindi byose. Kandi hari amakuru tugenda twumva hirya no hino ngo amagi ni mabi, ngo atera indwara, atera ibi. Niba ubishaka tuzakora ikiganiro cyihariye ku magi, gusa nashaka kugira ngo mbabwire yuko igi ari proteine nziza cyane, ifite biodisponibilité 100%. Proteine yose irimo umubiri wawe urayikoresha. Ikindi, za acide amine zose zirimo, harimo n'amavitamine n'ibindi bitandukanye. Ubwo rero niba warashwanye n'amagi, murebe ukuntu mwakwiyunga. Hanyuma n'inyama nazo zirimo izo acide amine zose umubiri ukeneye udashobora kwikorera, ariko ku kigero gitandukanye bitewe n'inyama iyo ariyo. Hari ziba zifitemo ikigero kinini cya proteine, hari ziba zifitemo ikigero gitoya.
Mu nyama naho haba harimo za acide amine umubiri ukeneye, ariko kandi akenshi inyama usanga ziri kumwe n'ibinure. Ibinure nabyo si bibi, ariko dukwiye kubyitondera kubera yuko hari iyo bibaye byinshi biteza ikibazo, kandi ibyo rero nta nubwo bikorera ubwinshi nk'ibindi nka proteine cyangwa se nk'ibinyamasukari, byo tuba dukeneye bike cyane. Ari nayo mpamvu umuntu akwiye kwitondera rero ibikomoka ku matungo, kubera yuko ni byiza birimo za acide zose dukeneye, amine umubiri udashobora kwikorera, ariko hari igihe biza biri kumwe n'ibinure bitari bibi, ariko dukwiye kwitondera mu gukoresha, tugakoresha bike bishoboka. Ariyo mpamvu ukwiye guhitamo n'inyama zitarimo ibinure byinshi kugira ngo ubashe gukuramo ibyo ukeneye byiza, ariko ntuze guhura n'ibindi bibazo nyuma. Nakubwiye yuko ibyubaka umubiri ushobora kubikura no mu bimera bitandukanye, nubwo akenshi usanga ibimera byinshi bidafite za acide amine 8 zose nk'uko zikenewe, ariko ukuntu Imana yabiremye harimo ibyo bimwe bidafite ibindi birabifite, ku buryo bishobora kuzuzanya. Hari ibyo ibinyampeke bibura ariko biri mu binyamisogwe, hari ibyo ibinyamisogwe bidafite ariko biri mu binyampeke. Ubwo rero iyo uhisemo gukoresha proteine zikomoka ku bimera, ukwiye kumenya uburyo wavanga ibyo bimera kugira ngo ubashe kugira za acide amine zose 8 umubiri ukeneye udashobora kwikorera, kugira ngo utazagira ikibazo. Kandi icyiza cyo gukoresha ibimera, niba ariko navuga, byo ntago bihenze cyane nk'uko ibikomoka ku matungo bihenze. Ikindi harimo n'izindi ntungamubiri zitandukanye biba binagoye gukura ahandi, nk'amafibre umuntu aba akeneye kugira ngo igogora rigende neza, anadufasha no guhaga nk'uko bikwiye. Harimo n'andi maproteine, harimo n'ibindi byubaka umubiri byinshi, harimo n'andi mavitamine muri ibyo bimera, ntabwo dukwiye kuyitesha. Ubwo rero izo proteine zikomoka ku bimera, kugira ngo umuntu abashe kubona za acide amine zose uko ari 8, nubwo hari biba bituzuye, biba byiza iyo umuntu abivanze. Ikindi cyiza kirimo ni uko ntabwo bisaba kubivanga ku isahani, ushobora kubivanga wenda muri ayo masaha 24 kugira ngo ibintu bigende neza. Wenda nakubwira nk'urugero ruhise ruza nonaha, ibishyimbo n'ibigori, impungure, ibishyimbo n'ibigori, iyo bivanze iba ari proteine yuzuye, acide amine zose uko ari 8 ziba zirimo. Icyo ukwiye kwitondera nuko ushobora kujya gushaka proteine muri ibyo binyampeke ndetse n'ibinyamisogwe, ukisanga warengeje ikigero cy'ibinyesukari ukeneye ku munsi, kuko ibi binyamisogwe biba binakungahaye cyane ku binyesukari usibye kuba birimo iyo proteine. Ikindi nuko proteine iri mu bikomoka ku bimera, ikigero kiba kirimo kiba ari gikeya cyane ugereranyije n'ibikomoka ku matungo. Tumaze kubona yuko bisaba ko ubivanga kugira ngo ubone acide amine zuzuye zose uko ari 8, ariko kandi ibi bimera bikaba bifitemo n'ibinyesukari. Kandi twibuke yuko kugira ngo umuntu abashe kugira bwa buzima buzira umuze, arushaho guta ibiro abite, arushaho kuguma ukwari, hari amakalori runaka tuba dukwiye kwinjiza tudakwiye kurenza, kugira ngo umubiri utaza kujya kuyazigama, kandi iyo yazigamye uyakoramo ibinure, umuntu akisanga ibiro birimo kwiyongera cyangwa se arimo kubyibuha. Nubwo twari tumaze kuvuga yuko iyi proteine umuntu ashobora kuyikura ku bikomoka ku matungo cyangwa se ku bikomoka ku bimera, ntabwo ikigero kirimo kiba kingana. Dufata urugero nko mu binyamisogwe, garama 100 usanga harimo garama 10 za proteine. Hanyuma muri garama 100 z'inyama cyangwa se ibikomoka ku matungo, ugasanga harimo garama zirenga 20 bitewe n'ubwoko bw'iyo nyama cyangwa se bw'iryo tungo ugiye gufata. Ikindi twibuke yuko kugira ngo umuntu abashe kugira bwa buzima buzira umuze, niba ari mu mubyibuho ukabije awuvemo, niba ashaka guta ibiro abite, niba ashaka kuguma ukwari aguma ukwari. Bisaba yuko umuntu areba n'ingano y'ibyo yinjiza, ukareba amakalori wemerewe ku munsi niba utayarengeje, kuko tuzi yuko iyo uyarengeje umubiri uhita uzigama, kandi turabizi ko kuzigama k'umubiri ari mu binure, kandi ibinure nibyo dushaka kugabanya. Ubwo rero ni ukureba no kuri kalori kugira ngo umuntu adahugira mu gushaka za proteine akisanga yarengeje kalori yari yemerewe ku munsi. Nubwo bimeze gutya, ariko hari bimwe mu bimera birimo proteine ifite za acide amine zuzuye. Aha wenda twavuga nka quinoa, tukavuga ibikomoka kuri soya, tukavuga n'urubobi rwa spiruline. Hari n'ibindi wenda ushobora kuba bihari, ariko ibi ngibi
nibyo bifite za acide amine 8 umubiri udashobora kwikorera. Ariko nanone iyo ugiye kureba ingano ya proteine irimo, cyane cyane nko kuri quinoa, kuko quinoa garama 100 za quinoa zihiye ntabwo ushobora kurenzamo garama 5 za proteine, kandi quinoa ibirimo ibinyesukari, ubwo biba bisaba ko ubyitondera rero mu kubivanga, mu kubihitamo, mu kubikurikiranya kugira ngo ubashe kubona bya byubaka umubiri wawe ukeneye, kandi nturenze ibinyesukari ukeneye uwo munsi, nturenze amakalori ukwiye kwinjiza uwo munsi, hanyuma ibintu bigende neza. Niba ubishaka muratubwira muri comment, tuzakora ikiganiro cy'uburyo umuntu ashaka kuvanga ibimera bitandukanye akabona ifunguro rikungahaye ku byubaka umubiri, kandi ntarenze urugero rw'ibinyesukari akwiye gufata ku munsi, ntarenze urugero rw'amakalori akwiye gufata ku munsi. Muraza kutubwira muri comment niba numva ari ibintu twakoraho ikiganiro tuzabiganireho. Ikindi nagira ngo mvuge ku bijyanye n'ibyubaka umubiri, nuko kugira ngo bigende neza nuko wagenda ufata ibinyuranye, ntufate kimwe gusa. Ubu ngubu turi kuvuga kuri proteine gusa, ariko ntabwo ariyo yonyine dukeneye muri aya mafunguro. Hari n'andi mavitamine, hari ibindi bintu myunyungugu, hari izindi ntungamubiri dukeneye gukura mu byo turya, by'umwihariko muri izi proteine, bitari muri buri proteine cyangwa se bitari muri buri funguro. Ikiri mu nkoko ntabwo aricyo kiri mu nka, ikiri mu bishyimbo ntabwo aricyo kiri mu mashaza, ikiri muri brokoli ntabwo aricyo kiri mu mashu. Bisaba yuko rero umuntu ahinduranya amafunguro kugira ngo umubiri ubashe kubona izo ntungamubiri zitandukanye zigiye ziri muri ayo mafunguro. Tumaze kubona ibyubaka umubiri, tubonye yuko ari iby'ingenzi umubiri wacu ukeneye kugira ngo ubashe kwiyubaka, kugira ngo umuntu abashe gukura, kugira ngo umuntu abashe kwisazura, kugira ngo umubiri ubashe gusana ibyangiritse, kugira ngo imisemburo ibashe gukora neza. Tumaze kubona kandi ko umuntu ashobora gukura ibi byubaka umubiri proteine mu byo kurya bitandukanye, harimo ibikomoka ku matungo ndetse n'ibikomoka ku bimera. Twabonye kandi ko umuntu akwiye kwitonda, kuko ntago bafata icyo kurya kimwe buri gihe, kuko ntago icyo ukeneye muri cyo kurya ari proteine gusa. Hari n'ibindi byinshi ukeneye birimo amavitamine, birimo amaminero umubiri wawe ukeneye kugira ngo ubashe gukora neza. Ari nayo mpamvu umuntu akwiye guhinduranya izo proteine. Twabonye kandi yuko abantu bavuga yuko ibikomoka ku matungo ari bibi, tudakwiye kubifata, bishobora kuba indwara. Dukwiye kubyitondera kubera yuko baba bafite impamvu zabo, bashaka kutujyana mu gihande cyabo nk'abantu badafata ibikomoka ku matungo. Ariko kandi ayo makuru ntabwo dukwiye kuyareba gusa ngo tuyihorere, twayumva tukayayungurura, tukavugana na muganga, hanyuma tukagira ibyo duhitamo gukora. Nakwibutsa yuko kugira ngo ibintu bigende neza buri gihe bisaba ko ubikora mu rugero. Hanyuma twabonye yuko ibikomoka ku bimera nabyo bikungahaye muri proteine, ariko iri ku kigero cyo hasi, ariko tutayirengagiza, ahubwo nayo dukwiye kuyitaho. Twabonye kandi yuko ya proteine iri mu bimera akenshi usanga itujuje za acide amine 8 umubiri ukeneye udashobora kwikorera. Ariyo mpamvu dukwiye kuvanga ibinyampeke n'ibinyamisogwe kugira ngo za acide amine zose uko ari 8 tubashe kuzibona. Tumaze kureba ibyo ngibyo rero, wakwibaza uti nkeneye gufata proteine ingana iki kugira ngo ntateze umubiri wanjye ibibazo. Itaba nkeya umubiri ukananirwa kwisazura, cyangwa se gusana ibyangiritse, cyangwa gukura bitewe n'ikigero urimo, cyangwa se itaba nyinshi ikanteza ibibazo, nk'uko twese tubizi iyo ibintu bibaye byinshi bitera ikibazo. Ibi ngibi biterwa n'ibintu bitandukanye, ariko muri rusange ubushakashatsi butandukanye buvuga yuko umuntu akwiye gufata byibura garama 1 ku kiro cy'umubiri wawe. Tuvuge niba ufite ibiro 90, ubwo bakwana na garama 1 ugukeneye garama 90 za proteine ku munsi. Aho ni kuri wa muntu utanyeganyaga na buhoro. Ariko ku bantu bakora siporo ni uguhera kuri garama 1 n'ibice 2 kugenda kugera kuri garama 1 n'ibice 8, hari n'abageza kuri 2, bitewe na siporo ukora uko imeze, kuko amasiporo murabizi ko ari mu byiciro. Iyo mvuze ngo garama 90 za proteine ku munsi, ntabwo mvuze ngo ni garama 90 z'inyama, ahubwo ni ya nyama garama 100 z'iyo nyama. Tuvuge ngo harimo wenda garama 25 za proteine. Ubwo bivuga ngo ukeneye garama 300 zirenga kugira ngo ubashe garama 300 zirenga za ya nyama ku munsi
kugira ngo ubashe kubona ya magarama 90 ukeneye ya poroteyine. Birumvikana ntabwo uzarya iyo nyama imwe yonyine, ushobora kuvanga n'ibindi, ariko ukareba imibare yawe ukareba ko wagejeje kuri ya 90 za garama 90 umubiri wawe ukeneye kugira ngo ubashe gukora neza. Ushobora kubipima wifashishije umunzani n'ama-application atandukanye. Niba nabyo mushaka ko tuzabikoraho ikiganiro, buryo umuntu ashobora gupima akamenya ibyo akeneye, ibikoresho yakifashisha, mwabitubwira muri comment nabyo tukazabiteguraho ikiganiro kugira ngo bidufashe kunoza imirire. Gusa ndaguhumuriza, uramutse wiyemeje kubara, yaba kubara proteine cyangwa n'ibindi, ntabwo byagusaba kubara ubuzima bwawe bwose. Iyo ubibaze nk'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri, uba umaze kumenya gupimisha ijisho ku buryo ureba ukavuga ngo iyo ibishyimbo mfashe ibishyimbo bingana gutya, nkashyiramo ibigori bingana gutya, cyangwa nkashyiramo umuceri ungana gutya, biba byujuje za proteine nashakaga kandi ntabwo biba birengeje kalori nashakaga kandi ntabwo biba birengeje ikigero cy'ibinyesukari nari ntegereje ku munsi. Ubwo rero niba namwifuza yuko twazabikoraho video, mubitubwire muri comment, hanyuma tuzarebe uburyo umuntu ashaka kubara bimworoheye, akamenya ingano ya proteine akeneye kugira ngo abashe kubungabunga ubuzima, kugira ngo umubiri nukenera kwisana wisane, nukenera gukoresha ya misemburo yose iri mu mubiri ikeneye ya proteine, ubwonko bwacu bukore neza, ibintu byose bigende neza, kandi nturenze urugero ngo wisange wagiye mu mubyibuho ukabije cyangwa se wagiye mu bundi burwayi butandukanye. Turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Mbere y'uko dutandukana, nagira ngo twibukiranye muri make ibyo twaganiriye. Uyu munsi twaganiriye ku byubaka umubiri. Twarebeye hamwe ibyubaka umubiri ni ibiki, bigizwe n'iki, aho twabonye yuko ibyubaka umubiri ari ibyo umubiri ukeneye kugira ngo wiyubake, wisane cyangwa se ukure. Twabonye kandi yuko ibyubaka umubiri, imisemburo yacu itandukanye, ari byo ikoresha kugira ngo ibashe gukora neza. Twabonye kandi aho ibyubaka umubiri dushobora kubikura. Twabonye ibikomoka ku matungo ndetse n'ibikomoka ku bimera. Tubona yuko byose umuntu ashobora kubifata nta kibazo, ariko ko dukwiye kwita ku ngano ya proteine irimo, tukanita kuri acide amine, twatunyangingo tugize iyo proteine, kuko hari acide amine 8 muri 20 zigize proteine umubiri udashobora kwikorera. Twabonye yuko nubwo akenshi mu bimera nta za acide amine 8 zose tudakunda kuziboneramo rimwe, hari uburyo umuntu ashobora kuvanga ibimera kugira ngo abashe kuzibona zose. Twabonye kandi yuko izo proteine tuvuga hari ikigero runaka umubiri ukeneye kugira ngo ubashe gukora neza, aho twabonye yuko abahanga batugira inama yo gukoresha hagati y'igarama 1 n'ibice 2 ndetse n'igarama 1 n'ibice 8 ugakuba n'ibiro byawe ku munsi, bitewe niba ukora siporo cyangwa udakora siporo. Twabonye kandi yuko iyo umuntu avuze ngo garama 90 za proteine, ntabwo bavuze ngo garama 90 z'inyama, ahubwo bavuze proteine iri muri za nyama cyangwa se proteine iri muri bya bishyimbo, tukareba ingano yabyo. Nanababwiye ngo niba mwifuza yuko twazakora ikiganiro cyo ku buryo umuntu yabibara, mwabitubwira muri comment. Ikindi twabonye yuko hari abantu benshi badafata ibyo kurya bikomoka ku matungo kubera imyemerere yabo, yaba iy'idini cyangwa se gukunda ibidukikije, bakwirakwiza amakuru avuga yuko ibikomoka ku matungo bishobora kuba bitera indwara nyinshi zitandukanye, aho twasanze umuntu akwiye kubigenzura mbere yo kubifata nk'ihame. Ndabashimiye ko twabanye muri iki kiganiro, ariko tutaratandukana, nagira ngo ngusabe nkwinginge nyaboneka, niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo iyi channel yacu ikure, tube umuryango mugari, twese tujye dusangira amakuru. Ikindi niba wakunze ibyo twavuze, kanda like, hanyuma usangize bagenzi bawe batandukanye, usharinge hirya no hino kugira ngo inkuru nziza igere kuri benshi. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza.